Mwana wanjye, wize neza uyu munsi? Yego papa, nize cyane ku buryo nta kindi nabazwa. None se ngaho mbwira, kabiri duteranyijeho kabiri bingana na kangahe? Papa, bingana 22. 22 gute se? Papa, kabiri na kabiri nibyo ubishyize hamwe biba 22. None se 10 dukuyemo gatanu bingana na kangahe? Yoo, ibyo biroroshye, bingana n'10 papa. Kubera iki se kandi? Kubera ko gatanu ari nto, ntiboneka. Mbega ubumenyi! None se ngambwira izina ryawe ryose. Ndi Byagenze bite kutambwira? Papa, ibyo byo nabyibagiwe kuko byari byinshi cyane. Ya, yararumbije pe. Mwana wanjye, kuki utarya? Papa, ndi kwiyiriza ubusa. None se uri kwiyiriza iki ubusa? Kugira ngo umubiri wanjye umenyere gusonza, ejo nintabona icyo ndya ntazababara. Mbega ubwenge! None amazi yo uri kuyanywa? Yego papa, ariko nyanywa gahoro gahoro. Kubera iki se? Kugira ngo atazamenya ko ndi mu kanwa. Mwana wanjye, wafunze telefone? Oya papa, ndi gukina Free Fire. Free Fire ni iki? Ni akazi papa. Akazi gute? Papa, ndeba hari amafaranga ya Diamond ntegereje. None se ayo mafaranga azaza ryari? Papa, azaza iyo nsinze match. Watsinze angahe uyu munsi? Nayo papa, ariko ndi ku rwego rwo hejuru. Urwego rwo hejuru rutagira amafaranga? Papa, n'ishuri ni uko, ubanza ukigeza kure, amafaranga akaza nyuma. None mama yakubwiye ngo iki? Yambwiye gufunga game. None ko utamwumviye? Namwumvise papa, ariko match yari isigaje amasegonda 10 gusa. Yawe, narumbya pe! Ubu narabyaye cyangwa naherekeje abandi?